Yego sha, uri kumfasha. Shege imyambarire, igitenge niko mukongera. Nambarana nawe, nambarana nawe, mbwira, jyewe nambarana nawe bintwaye iki? Jyewe nambarana nawe? None se Wari wangurira igitenge n'umunsi wari hereza? Abe nambaye ubusa rero. Wabwambaye se? Ushinzwe kwambara imyenda yanjye, nta soni? Gira vuba. Wambabariye? Mubabarire si iki? Mubabarire ibiki? Ntukasuzugure bigeze aho. Iki gitenge wahaye icyo wigeze kugura kana so? Wajya ureka. Ubu urambarana nanjye, urambarana nanjye wowe, nta soni ufite? Ha? Urambarana nanjye wowe? Nta kibazo, ntabwo nzongera. We n'ikindi gihe ntuzongere kumenyera. Ntabwo nzongera kugifata. Nubwo se ari we ubigura, ariko ntushinzwe kwambarana nanjye. None se reka mbanze. Toka kure so. Kuko kugira ngo bigenze gute? Ubu sinzajya mfata basi umwenda wawe? Ntuzongere n'undi munsi, n'undi munsi. Uri kunyitegereza jyewe, wambonye? Ntuzongere gutinyuka ikintu bita ko ari icyanjye. Mbabara, ntabwo nzongera. Genda. Ako gasuzuguro kawe ntabwo ngashaka. Ntuzongere n'umunsi wa rimwe gutinyuka gufata imyambaro yanjye. Ntabwo ngana nawe, soni. Ntuzongere. Kiziru, kubona wubitse umutwe wabaye iki? Bite sha, warwana? Amakuru yawe se? Nimero. Byana by'ibikire mama, uri kubwanuka. Nabaye iki se ubwo nagurukure icyo nabaye? Kumubona se ubabaye, iki cyakubabaza? Bamubwire se. Uyu munsi mwatetse se? Genda se ukore mu nkono ukire mu gasahani, ariko bikore neza. Uzi papa mbonye? Uzi ntangware? Ariko siko nawe ni Yamanika hariya hejuru. Genda nyine nawe ubikore ukuntu urabigenza. Uzi ubwenge. Ejo nzagura igisheke, nyamara nzaguha. Igisheke. Genda ubu, genda ubikore nyine bucakura, nawe ndakuzi. Yihuta wumva. Oya da. Batankubita. Nta muntu ugukubita, wowe uracyahandi ukate gutya uhita ugaruka. Sibyo? Ah. Ubwo se mama yambonye akankubita? Mama wawe se ntiyagiye gusenga? Mama yagiye gusenga. Ngaho bwana, kumva imbere rero, reka kunindagira. Takatumbuka mva imbere. Ngo nimutse. Ngaho genda. Naho ngiye. Shinama hariya rero. Kinama ariko nawe. Byana by'abakire. Ubwo ni amafiriti n'imigati uri urenzwe none uje kundira igikorwa. Roza ntabwo urya amateke n'imyumbati. Sawa. Sawa sha. Sawa. Yabahaye niyo yanyimye, nanjye hari igihe izamu. Ukajya muza guhinga. Ukajya guhinga iriya. Akenda ujya guhinga. Gashinguka imbere. Kumaraho n'umwuka nari nifitiye utaza kunshira. None se Toka. Ntuze kuko nawe kumpagiraho. ariko Ntuze kumpagiraho. Ndaguhageraho. Sinabigenza gutera. Njye kuzajya gusura chéri wanjye, ndebe ko nabazateka bakangaburira basi. Ari wawe wowe utanabasha no kwiga ngo uri gushaka umushoro gusa, wazajya umugaburira iki? Nawe uje kumpagararaho sha. Ubu si uyu munsi kuba ntariye utekereza ko nimugoroba ntiri burya? Reka ngende warwana. Reka ngende sha. Njye mfite imbaraga, ubu ndasiko dushobora guhura nkamwibura akampa amafaranga. Nawe ugiye kunyorera tu. Nawe uranyoreye. Ngaho tugenda, ngaho mperekeza tu. Kira abashyitsi. Abashyitsi batikorese twaba turabashakamo. Nkingurira ndashaka shobuja. Shobuja nawe. Nkingurira. None se shobuja hano ni? Oya mbwira. Urakingura ntukingura. Nitwa nde? Nitwa nde? Je nitwa Ali. Ali. Nitwa Ali. Ntabwo nkuzi. Ntabwo Ali nzi ko ari boss. Nitwa Ali. Oya. Ali ni boss. Aha. Uri umuhanga ndakwemeye. Burya Ali niwe boss wawe. Je nitwa Mugisha. Niwe Mugisha. Ni njyewe Mugisha. Niwe bane bavuga. Ni njyewe, ni njyewe, ni njyewe. Ngwino Mugi, ngwino. Amakuru yawe. Uretse boss, uretse gato. Abantu ufite discipline shana ko nahana. Abantu bakwatunga mwemera. Okay. Ubwo ari hose ni baraku. Ntibaza kumereza n'igice. Nta kibazo, nta kibazo. Mwiza abashyitsi beza. Urakoze cyane. Mba n'umubabwa. Uvuga amagambo menshi cyane. Oya ntabwo ari menshi. Oya ndakwemera. Ufite amagambo menshi ni ikibazo. Ariko ubundi warize? Nari boss, narize. Wize iki? Nzi ibiheka. Igiheka ni cya mbere ka na ga ni kwe. Umva. Hizi wize habuze ayifumuze. Hizi wize habuze hizi. Sawa sawa. Ah, stare madame. Muraho neza? Kuru yanyu. Ashimira Imana. Mumeze mute madame? Turaho. Komera. Ni karibu mu rugo rwacu. Ah, stare. Bahaye ikaze. Stare kabisa. Ibyo ngibyo. Mumeze mute se? Turaho tumeze neza cyane. Okay. Ibyo ngibyo. Namwe mumeze neza? Turaho, turashima Imana rwose. Amina. Umugabo ari hehe ko namushakaga? Ari. Ari? Ya. Kamurebe. Murakoze cyane. Yego. Okay. Mugisha. Umeze ute se? Meze neza, meze neza. Yego yego. Muraho neza. Muraho murakomeye? Umeze ute se? Ndashimira Imana. Ndabona umeze neza sha. Ndaho rwose. Umeze neza namwe? Cyane meze neza, ni karibu. Stare. Byose Imana bizabe impamo n'ukuri. Amina. Karibu rero mu rugo murisanga. Murakoze cyane. Murisanga rwose. Amakuru y'iminsi. Tumeze neza. Tumeze neza kabisa. Hashize iminsi tutabonana. Nanjye mba niriwe hano uyu munsi. Wiriwe mu rugo waruhutse? Kuruhukamo gake. Nashaka bena cyane kuruhuka rwose uruhuke. Ubwanwa n'umuryango. Niko mba nimereye. Tuba tumaze iminsi turi bize ukuntu iyo wabonye akanya uragaprofita ukagakoresha. Hari igihe kigera bikaba ngombwa ko uha akanya famiye nayo kugira ngo mugire ikintu muganira. Apana guhera muri za business twirirwamo dukora ntabyo kuganira. Barimo baragushaka. Murakoze cyane. Rwasanga ari engineer uri kunshaka. Niba ariko nta kibazo ibintu biri mu buryo ndaza kugira. Ndamuhamagara mu kanya nta kibazo. Hanyuma Sheri. Amen. Suka ako kunywa mu birahure tuzane tube twinywera. Akantu kunaza ko mba nkazi. Ubukazi turaziranye. Suka mu birahure nta kibazo ntiwirirwa wigora. Dusukire mu birahure. Turaziranye rwose. Iminsi myinshi rero. Irashize bwana. Irashize kabisa. Ubukeye uri smart. Igihe cyose. Igihe cyose. Cyenda kigukundira kandi njye bavuze. Kandi iyo ukeye gutya ku mubiri inyuma, no mu mutwe haba hakeye. Ya, ibyo uvuga uzi no kuba mu mafaranga buriya. Amafaranga se ko tuyashaka tubone uko yaryohamo. Niko bimeze. Niko bimeze rwose. Ntabwo rwose. Umukozi wawe yamubonye? Umukozi? Namubonye. Buriya agira utuntu arasetsa, agira utuntu tw'inuze, mbese niko yiteye. Yasetsa, afite utuntu twinshi, ariko muri urundi ruhande ntabwo ari umwana mubi. Ntabwo ari umwana mubi rwose. Murakoze. Murakoze cyane. Cheers. Naho ubundi rwose nari mbakumbuye. Nanjye nuko iminsi yaribaye myinshi reka. Iminsi duherukana cya gihe turi kuri ya hoteli, cya gihe tugiye ibiki n'ibiki. Hashize iminsi rwose. Iminsi ishize ni myinshi. Rero Mugisha, uribuka cya gihe twigeze kuganira cya gihe? Twagiranye ikiganiro. Wa mukobwa wanjye arahari, nashaka kugira ngo maze tugire icyo tuganiraho gake nawe wumva nta kibazo. Ibyo bintu ni iby'agaciro. Pierine, Sheri, mpamagara Pierine aze hano, ndi kumushaka. Uzagatangira ejo wumva umeze neza. Rwose umukobwa wanjye biteze. Wari wagiye, sinahamagaye, wari wagiye. Umukobwa umeze neza? Makuru urakomeye? Nuko sha. Ni karibu, yicare hariya nta kibazo, hariya. Hariya. Igira hariya nese kuko igira hino sha, igira hino cyane nta kibazo. Ntukantinye. Wisanzuye. Sasa usanzwe umuzi n'ubwa mbere mubonye? Ndamuzi. Si Mugisha se ntumuzi? Wa wundi inshuti yanjye? Ndamuzi. Good. Uramubona ute? Si inshuti yawe se? Inshuti yanjye magara. Ibaze nawe umuntu agize inshuti. Uwo muntu uramwumva ute? Nyine ndumva. Ba open. Ukundana n'abantu bakiri papa, ubwo ni umukire nawe. Yes. Wow. Ntabwo wibeshye. Umukire. Ntabwo wibeshye. No ku mutima byose. Icya mbere uyu Mugisha we n'inshuti yanjye ni inshuti yanjye magara, uri kumva? Kandi ni umukire ku mutima, nicyo cya mbere. Naho ubukire bw'inyuma ho ku mutima warebyeho. Bitewe n'imbuto nyerera ngiye tumaranye imyaka tumaranye, mbese niba umuntu umuha miliyoni 5 amutuma ahantu, ibyo namutumye akabikora. Urumva? Ntabwo ari umutindi. Hari abantu bari abakire bakaba n'abatindi. Rero uyu ni umukire kandi si n'umutindi. Ni byiza. Hari abantu rero bari abakire ari abatindi no ku mutima. Rero uyu si umutindi. Aho mutumye aragenda akajya agashyitsa ubutumwa akagaruka. Urumva? Rero hari ibitekerezo mfite maranye iminsi, ndashaka ko kuzamushyingira. Inde? Mugisha. Ni inshuti yanjye, murebe umwitegereze. Ni ibintu maze igihe ntekerezaho mwana wanjye, kandi nifuza ko ukomeza kuva mu bwiza ujya mu bundi. Uri kumva? Umwitegereze maze ubanze ureke umutima uvuge, ubone kunsubiza. Banza ureke umutima uvuge, ubundi usubize. Wumva utuje. Wakoze ikintu umutima uvuze? Nubwo ari umukire ariko arashaje, sinamubwo kuko nifitiye na sheri. Sheri wese sheri utanyeretse undi musheri wawe. Nzaza kumukorera. Hanyuma ni wowe untegeka cyane nje ugutegeka? Wanditse kumva wanjye turakundana, ntubizi ukuntu dukundana. Noneho ushaka gukoza agati mu ntozi. Niko mwana we, urashaka guhinyuza jyewe nyir'urugo. Mbese ko njye tuzabana niwe muzabana. Njyewe ari Katani Clement. Urashaka guhinyuza ibyo navuze? Byumvira ababyeyi sha, byumvira ababyeyi. Byumvira ababyeyi. Umukobwa wari inshuti ya se. Wamubonye? Uri kumva? Ndamuzi ariko mwifuza ikintu kibisi? Ariko papa mfite sheri wanjye kandi ndamukunda kandi ahora. Sheri wawe waramunyeretse? Nzaza kumukwereka, twa turimo tubipanga ejo bundi. Mupanga ibiki? Mubwire rero azaze kunsura. Aze mukwereke. Abana b'iki gihe burya. Kandi n'ubundi nyine numvaga ko nzaza kumutera. Hanyuma amunyereka ukamushimira. Kandi nawe uzamukunda, nawe agira umutima mwiza. Ni umwana mwiza kandi we noneho nta nubwo ashaje. Akora iki? Akazi se? Nyine akazi nta kazi arabona. Mana nyagasani. Ariko yarangije kwiga. Nta kazi afite, nawe nta kazi ufite. Ubona se mwatungwa n'icyo agushatse noneho? Ubwo ni kwa guhindukira ukajya umpamagara ati papa ati bimeze gutya na gutya gutya na gutya. Papa ntabwo nzaguhamagara. Uzatungwa n'umwuka wera. Tuzashaka. Nta kazi ufite, nawe nta kafite. Ese ntabwo uzi ko na depoje hahandi nawe. None se wibwira ko akazi ari nko kujya gutoragura isenene cyangwa iyo zaguye? Ariko icya mbere ni urukundo. Ni urukundo. Arewe nta jotemiza ari gutema amara. Urukundo ruraza sha, urukundo ruraza. Kandi nzagutuza aho benshi baririra. Nzagutuza mu gituza gituje. Maze utuze utuze. Ubitekereze utengamare umere neza. Wumvise? Ngaho genda ubwenge ukazana umubwire. Genda umubwire. Uzi ko mbabaje kuri uyu munota nawe no gutajya imbabazi. Bwira mama waze umubwire. Abakobwa niko bamera. Ntabwo bajya bemera by'ako kanya. Mutari kunywara? Oya turi kunywa sheri. Icara hano tuganire. Mutari kunywa byabishe. Biraryoshye. Ntabwo mwatuzimanira amazima nabishye. Nibyo nibyo. Mugisha mubonye? Namubonye. Inshuti y'umuryango. Yes. Ndashaka nuko inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango. Nibyo. Icyo muzacyumvise? Yego nacyo. Inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango, inshuti y'umuryango. Ndashaka kabiki umukwe wanjye, umukwe wacu muri rusange. Wanjye nawe. Murakoze cyane. Muri kumva? Ikaze. Kwa kundi nakubwiye. Murakoze cyane. Nibyo. Ubyakiriye gute? Byakiriye neza nta kibazo. Kuko nabonye agira umutima mwiza. Uyu niwe muntu wa nyawe. Yego. Murasaba Imana ngo azambere umukwe. Kandi Imana izabona ko bikwiriye, izabinyemerera. Birakwiriye. Murakoze cyane. Birakwiriye rwose. Umukobwa wanjye yamubonye. Namushimye. Imana ishimwe cyane. Kabisa. Nibyo nshaka. Ukajya wicara na so ubukwe na nyoko ubukwe. Urumva? Tukaba tubaye umwe. Nibyo nshaka. Ndabinezerewe kabisa. Kandi rwose mukecuru ndabinezerewe. Sinzabyibagirwa. Kuko nifuza ko uburyo ufite urugo rwiza wajyana umukobwa nubwo watinze gushaka ariko iki nicyo gihe. Mbona igihe ukagira urugo rwiza nk'urwo mfite. Uri kumva? Kuva igihe tumanye cyose wari kumwe mutakira ngo umugore wanjye ngambane nabi ngo buke na buke. Hari rero bwakubwira se? Nuko bitarabaho. Yagize nyizura kukubanya amahembe kamwe karaza gutya ariko nta birenze. Nta birenze pe. Ni ibintu bisanzwe cyane. Ushatse kuvuga rero ngo inkondo burya miva ku mukuzo. Niba umugore ari mwiza n'umukobwa nawe ni mwiza. Yaba umubyeyi mwiza cyane. Cyane. Niko mbishaka rero. Ubu tayari ugiye kujya mufata nk'umukobwa wanjye isa n'umuntu. Niko ngiye no kugufata. Murakoze cyane. Tugiye kuva mu bwiza tujya mu bundi. Wow. Ni kariho mu rugo hano. Igihe wumva unkeneye ndi nko mu rugo cyangwa niyo nta ntari mu rugo. Igihe wumva ukeneye kuganira n'uriya mukobwa ni karibu hano. Jyuza. Murakoze cyane. Umukozi ajya gukingurira muganire niyo naba nagiye isafari nageze za Dubai nageze za hehe nta kibazo. Kandi ubu biza kenshi nari na mba mbizi jyuza muganire mwungurane ibitekerezo na biriya ni iby'ubwana biriya ari kwikoresha ni iby'ubwana. Birashira. Azagera kwiyumvemo. Icyamba cyo nta mutima mubi ugira, ntavuga nabi, nta manyanga ugira nta cyane. Rero ko uzajya umwera imbuto nzazagenda kwiyumvamo n'uwo musore ariko mwagenda mwibagirwa. Cyane. Sinifuza no kunamureba cyane. Azamuzanira. Dusore bwo muri iyi minsi ya none, oya oya. Mugisha, rero ndagushimiye kuba mwagisuye. Abashyitsi ni beza, bazana umugisha. Nibyo. Reka mpamagarire wa mukobwa wanjye azamuherekeze, nta kibazo. Murakoze cyane, kandi mu by'ukuri nta kiruta gushima. Ndabashimiye Nanjye cyane. ndagushimiye, na mutima w'urugo ndagushimiye. Murakoze Mwakoze cyane. rwose. Genda ugire wa mukobwa wacu Mwakoze aze rwose. aherekeze umushyitsi. Yego. Tebuka ariko ajya atebuka. Igihe ni amafaranga, tuba dufite byinshi byo gukora. Ah, papa. Biteze herekeza umushyitsi rero. Nasi ko nta rindi, uko hari utuntu nari ndi gukora nanjye nyuma akamuherekeza. Ya, muherekeze nawe. Tujye kumuherekeza sha, tujye Mama, kumuherekeza ibintu byo rwose. gukora nta kibazo. Herekeze. Nta kibazo, amugeze hano kuri gate. Muherekeze nawe. Okay, ibindi ni kuri telefone. Ibindi kuri telefone. Turaza kubana no muri iyi minsi. Njye kugira mbonemo akantu k'akanya ukuntu. Murakoze cyane.